Ese wigeze wibaza impamvu umuntu amara hafi 1/3 cy'ubuzima bwe asinziriye? Byagenda bite uramutse udasinziriye iminsi 2 cyangwa 3? Ese gusinzira ni ukuruhuka gusa cyangwa hari ibindi bintu bikomeye bibera mu mubiri mu gihe umuntu asinziriye? Muri iki kiganiro turareba impamvu dusinzira, ibibera mu bwonko no mu mubiri mu gihe dusinziriye, ndetse n'ingaruka zo kudasinzira bihagije. Iki ni ikiganiro Umva Umenye utegurirwa kandi ukagezwaho nanjye Irakiza Thierry. Muhaye ikaze muri iki kiganiro. Gusinzira ni igihe ubwonko n'umubiri bihindura uburyo bikoramo. Nubwo umuntu aba afunze amaso kandi atitaye cyane ku bimukikije, ubwonko bwo niba bwahagaze gukora, kuko hari ibice by'ubwonko bikora cyane mu gihe umuntu asinziriye. Mu gihe umuntu ari maso, ubwonko bukora cyane ubutaruhuka, bwakira amakuru ava mu maso, mu matwi, uruhu n'ibindi bice by'umubiri. Iyo bumaze igihe kinini bukora, hakusanywa imyanda iva mu mikorere y'uturemangingo tw'ubwonko. Yakaba ari imwe mu mpamvu ituma umuntu akenera gusinzira, kuko mu gihe cyo gusinzira nicyo gihe ubwonko busukura iyo myanda kandi bukongera kwitegura undi munsi ukurikiyeho. Mu bwonko harimo agace kayobora igihe cyo gusinzira ndetse no gukanguka. Ako gace kakaba gakora nk'isaha y'umubiri, cyangwa se icyo twakwita mu rurimi rw'icyongereza biological clock. Iyo butangiye kwira, umubiri utangira gukora imisemburo ifasha umuntu gusinzira, cyane cyane nk'umusemburo witwa melatonin. Ya saha y'umubiri twabonye hejuru ikomeza gukora akazi kayo kugeza bukeye. Iyo bukeye urumuri rw'izuba rugakubita ku maso, umubiri utangira kugabanya ya misemburo twabonye hejuru irimo melatonin, aribwo akenshi umuntu ahita akanguka. Niyo mpamvu urumuri rwinshi nijoro rushobora gutuma gusinzira bigorana. Nanone umuntu ashobora kubura ibitotsi bitewe n'umuhangayiko cyangwa se ibibazo byinshi no gutekereza cyane, cyangwa se nanone bigaterwa n'inzara. Hano rero usanga ubwonko buhugiye mu gushaka igisubizo cy'ibyo bibazo, ugasanga umuntu ntagize igihe cyo kuruhuka. Gusinzira ntibibaho kimwe kuva umuntu atangiye gusinzira kugeza akangutse, ahubwo hari ibyiciro byinshi biba mu gihe cyo gusinzira. Muri ibi byiciro byo gusinzira harimo gusinzira byoroheje, gusinzira cyane aho umubiri wisana, ndetse n'icyiciro cyo gusinzira cyitwa REM cyangwa se REM sleep, aho inzozi nyinshi zibera kandi ubwonko bugakora cyane. Iyo umuntu usinzira ageze mu cyiciro cya REM cyangwa se rapid eye movement, ubwonko bwe buba bukora cyane nk'aho ari maso. Muri aka kanya nibwo inzozi nyinshi ziba cyangwa se igihe cyo kurota, ari nacyo gihe ubwonko bufata ibintu wabonye cyangwa se ibyo wize bukabishyira mu bubiko bwibuka. Hano bisobanuye ko aricyo gihe ubwonko butangira gufata ibyo bwabonye cyangwa se ibyo wize cyangwa se ibyaguciye mu maso byose, bukabishyira mu bubiko bwibuka. Hano nubwo ubwonko buba buri gukora cyane, hano imikaya y'umubiri cyangwa se muscles iba irekuye cyane kugira ngo umuntu adahaguruka agakora ibyo ari kurota. Gusa hari abantu bamwe na bamwe imikaya y'umubiri ikomeza gukora nk'uko ubwonko buri gukora, ariho usanga akenshi umuntu ibintu arota arimo kubikora. Mu gihe umuntu asinziriye, umutima ugabanya umuvuduko wo gutera, imikaya y'umubiri ikaruhuka, imisemburo ifasha gukora no gusana uturemangingo ikiyongera, ubudahangarwa bw'umubiri bugakomera. Hano ariho ubwonko butunganya ibyo wize cyangwa se ibyo wabonye ku manywa bugatangira kubishyira mu bubiko bwibutsa uko twabibonye hejuru. Iyi niyo mpamvu ibitotsi bihagije bifasha kwibuka neza ndetse no kwiga vuba. Ese kubera iki akenshi iyo umuntu asinziriye arota? Reka tubivugeho. Abahanga bavuga ko inzozi zigaragara cyane mu cyiciro cya REM cyangwa se REM nk'uko twabivuze hejuru, rapid eye movement. Hano ariho ubwonko buba buri gutunganya ibyo wabonye, ibyo wumvise cyangwa se n'amarangamutima yawe. Akenshi ariho usanga umuntu arota ibyo yirimo cyangwa se akarota ibyo yiriwe yumva, cyangwa se ugasanga inzozi zifitanye isano n'ibyo yiriwemo. Hano ushobora kwibaza uti ese bigenda bite iyo umuntu adasinziriye? Reka tubirebeho. Kubura ibitotsi bishobora gutera umunaniro ukabije, kwibagirwa, kurakara vuba, kugabanuka k'ubudahangarwa bw'umubiri, ndetse no kwiyongera kw'ibyago byo kurwara indwara zimwe na zimwe mu gihe bimaze igihe kirekire umuntu adasinzira. Iyi ariyo mpamvu abantu bakuru bagirwa inama yo gusinzira bihagije. Ese ni gute umuntu ashobora gusinzira neza? Kugira ngo usinzire neza, irinde kunywa ikawa nijoro cyangwa se ibindi binyobwa birimo kofi mu gihe ugiye kuryama. Gabanya gukoresha telefone cyangwa mudasobwa mbere yo kuryama. Kora icyumba cyo kuraramo gituje kandi kidafite urumuri rwinshi. Gusinzira si uguta igihe, ahubwo ni imwe mu nzira z'ingenzi umubiri ukoresha wisana, ubwonko bugatunganya amakuru kandi ubudahangarwa bw'umubiri bugakomera. Tugeze ku musozo w'ikiganiro Umva Umenye. Niba hari icyo wungukiye muri iki kiganiro, sangiza abandi kugira ngo nabo bamenye impamvu ibitotsi ari ingenzi ku buzima bwabo. Uramutse hari igitekerezo ushaka kutugezaho cyangwa inyunganizi, wakwandika muri comment, cyangwa se hari ikindi wifuza ko twazaganiraho ubutaha. Murakoze.